Akomeje kumererwa nabi kandi ngo ntashaka kujya kwa muganga. Hagati aho duheruka Felicien yari yamenye ko Mutesi yihishe iwabo. Yabyakiriye ate? Ni urunana. Ni ukuri tubabarire, Felisiya, ni ukuri tubabarire pe. Ntabwo bizongera, Felisiya. Ceceka hose nyine, nta soni. Ngasohoka hano muri iki cyumba vuba se. Wambabariye ariko kuri musaza wanjye. Wamubabariye koko, Felisiya? Mutesi ko yari umuvandimwe wacu. Nababwiye ngo muzibe se, nta soni. Ubwo uzi ukuntu mwanesheje umutwe mukanawutesha n'abantu bose? Umudugudu wose wahangayitse kugeza n'aho tujya kwitabaza polisi. Mbabarira, Felisiya. Ziba se nyine. Ubwo muzi amafaranga n'igihe twari tumaze kugutakazaho tugushakisha? Nta burya bwose uturamye hano muri iyi nzu. Niko Beni? Karame. Kuki wari uzi ko iri shyano riri hano mu nzu hakaba haciye igihe kingana gutya? Tukagomba gushaka abantu bose tubabwira ngo bashakishe hose, twanahangayitse, wowe ubizi neza ko aturamye muri iyi nzu, Beni? None sinari kubigenza gute koko, musaza wo? Ese byakugenda gute ko musaza? Nari Ziba se nyine. Karavuga se kavuga iki? Ariko se nk'ubwo umukubitiye iki ko? Ceceka nawe, Kigali we. Ayiwe Mana we, uradora iki koko, Felisiya? Icyo mbabona murakize, mwahoze z'ibibimo. Tubabarire ni ukuri, ntiwongere kudukubita. Mugomba gusobanura ibi bintu mwabikoreye iki? Erega muri wanjye bari bamumereye nabi, Felisiya, aho iwabo wa Petero. Guhora uriya musaza nyine uko inaba ambwira amagambo mabi asesereza, nari maze kubirambirwa rwose. Byose se wowe wabyiteye? Nese urumva ngomba gukomeza kuba muri buriya buzima, Felisiya? Sohoka muri iyi nzu usubireyo nonaha, niko mvuze. Sinsubirayo ni ukuri. Ako si ubwo wamubabariye akagumaho koko, Felisiya? Uceceke se nyine. Mana we, Onori! Karame. Ubi ni ibiki koko, eh? Iwe. Nyamara ibi bintu turabicira inkeri kandi ari urukonda. Humura, ndoroherwa, Kareme. Tekereza ariko, uracyafite umuriro koko? N'umutwe wakomeje kundya. None se ubu koko amaherezo araba ayahe? Byuka nkujyane kwa muganga, Onori, byuka. Oya yewe, humura, ndaza gukira. Sinaraye nyweye imiti y'ibyatsi se? Ariko urabona ko ntacyo yakumariye. Reka ntegereze, iraza kukimarira, Kareme. Nguhe iki muri iki gitondo? Oya, ndumva nta kintu nshaka. Uracyakomeje kumva ntacyo ushaka gushyira mu kanwa koko? Ndumva hanasharira we. Tekereza ariko, ubu se koko mbigenze nte? Ukuntu nimugoroba twari twapanze ko ngiye kugusohokana nkakugurira ka brochette. Ese ko najya atari ngewe, Karemera? Njye wabonaga ntari nabyishimiye koko. Ngiye kubona mbona utangiye kuroga, ubwo tuba turabisubitse. Nyine sinari meze neza, Karemera. Hayaya, tekereza ko twari twapanze ko tuza no gushaka izina tugomba kwita uyu mwana utwite. Cyangwa abana ntwite, erega bashobora kuba ari impanga. Nabyo birashoboka da. Nta kidashoboka. Ariko we, reka nkwereke. Ubundi ko ari hahandi waretse tukamwita, aho gukomeza kujya duhamagarana amazina yacu asanzwe ngo Karemera, ngo Norine? Oya rwose, ahubwo ugomba kujya umpamagara papa kanaka, nanjye nkaguhamagara mama kanaka. Hari ikibazo se, Kareme? Apo, reka tubikore. Iyi, ngaho tumwite. Umwana wacu mwise Mugabo. Kuki uhise uvuga izina ry'abahungu? Ubwirwa n'iki ko ari umuhungu, Kareme? Ok, Umugabo niba ari umuhungu, ubwo niba ari umukobwa mwise Gatesi. Ngewe mwise Isimbi. Ubwo nawe utekereje ko ari umukobwa, niba ari umuhungu azamwita nde? Nzamwita Ngenzi, Kareme. Yes, niko se, mama Ngenzi cyangwa mama Gate? Karame, papa Ngenzi. Mama Gate, ubu se ashaka ko umuntu ukomeje kureba tubigenze dute? No, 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 ntibishoboka. Niko Mute? Karame. Nasize nkubwiye ngo iki? Ko gacecetse se? Navuye nkubwiye ngo iki? Ko kitansubiza se, kiri mu make? Wavuze ngo nugaruka usange nagiye. None uracyakora icyaha? Ariko wambabariye ko nta handi mfite ho kujya koko, Felisiya. Ngo nta handi ufite ujya? Waje aho uvuye he se? Niko, waje aho uvuye he, wa mukobwa we? Haguruka vuba usubire aho wabaga, cyangwa wagize ngo nakinaga? Ntabwo wakinaga. Ngaho haguruka uve hano usubire kwa Ruremesha rero, subira kwa sobuke vuba se nyine. Ni ukuri sinshaka gusubirayo. Kuki udasubirayo? Cyangwa wagize ngo uracyari umukobwa? Ubwo uzi uko ufite umwana? Ndabizi. Gira vuba ngaho, usubira kwa wa mugabo wawe rero. Haguruka vuba se nyine. Erega sinshobora gusubirayo, sinshaka kongera kugira aho nkurira na papa wa Petero. Urabeshya, urasubirayo tu. Ariko se ko Ruremesha ariwe umereye nabi koko, niwe umpa akato, aho undi ntiyahagera, icyo nkozeho ntiyagikoraho. Sha Felicien, uzi ukuntu ahora ambwira amagambo mabi? Oya rwose, oya rwose, sinsubirayo. N'aha rero simwemerera kuhaba, sanga umugabo wawe Petero. Ariko si ubwo wambabariye koko, Felicien? Nkubabarira? Ariko nkubabara iki mute? Eh? Kuki wowe utigeze wibabarira? Byose si wowe wabyiteye? Mbabarira, ntabwo bizongera. Ngo ntabwo bizongera. Ujya umenya ko urwishigishiye rusoma? Urumva neza, niwe wiyangije, ubwo rero emera ingaruka zabyo. Ariko ubu koko mbereyeho iki? Ubu rero kuntesha umutwe wa shyano. Haguruka ugende, ureke gukomeza kuwuntesha rero. Oya, singenda rwose. Ye, uti ngo iki? Subiramo numve neza. Ubu rero ngiye kongera kugiceka, banza kare kitanyuzwe. Mbabarira Felicien, mbabarira rwose, ntiwongere kunkubita. Haguruka rero uhite ugenda nonaha, subira iyo wabaga, bakomeza bakwiteho, njye singushaka hano. Basi mbabarira, ndagenda. Ngaho genda rero. Felicien, mbabarira nze kugenda nimugoroba bumaze kwira. Maze wumve ukuntu akomeje kuruhanya. Ni ukuri ndagenda pe, ariko sinshaka kugenda kuri aya manywa, ndagenda nijoro hatabona, sinshaka ko hagira abantu bambona. Mana yanjye we, Honori we, shaka mbona umeze nabi koko. Sha, meze nabi pe. Ubu se disi koko, ubu hari abatari y'abazungu numvise we, ejo yarandabye ivu. Ubu nje kukureba nikandagira rwose. Apo, uriya mukecuru ujya umwihorera. Akurira mukecuru buriya uzamukizwa n'iki we? Ni akazi ke kanteye, icy'ingenzi ni uko nikundanira na Karemera, uriya se azabikoraho iki? Sha nyine reka nkubwize ukuri Honori, ni ugukomeza ukamugendera kure, kuko rwose nabonye atoroshye. Hii. Ubuse sha urumva bimeze bite? Shaka nte. Karame. Ni nabi pe, ndumva ngenda ndushaho kumererwa nabi cyane. Mwana we, ubuse. Nawe se, natangiye numva mbabara umutwe, bigeze aho numva ntangiye kugira umuriro, ubwo kandi ni nako numva ikizibakanwa. Ayiwe, ubu nta nubwo wumva ushaka kurya? Ubu noneho iminwa yanjye yatangiye kubabuka, mu mavi ho reka da, ndumva hatentebutse. Ariko ibyo ko numva ari ibimenyetso bya malariya we? Pesha, icyo ndwaye ndakizi kandi. Urakizi? None se urwaye iki? Ariko uriya mukecuru wowe uramuyobewe? Ushaka kuvuga se ko nyirabazungu yakuroze? Niwe rwose, erega muri iyi minsi ishize narabiketse. Gute se? Aha, buriya ashobora kuba hari ukuntu yabonye inda itangiye kugaragara, ati noneho reka nkore akantu. Ako si ibyo bitekerezo ushingiye ku cyo nuri? Babarira de, wowe ntazi isenze nyina. Aha nyamara wasanga ari ugukeka gusa, sibyo? Hoya, dore mperutse kugira gutya mbona ibyatsi mu marembo, kandi ikimbabaje ni uko nabibonye namaze kubirenga. Uravugisha ukuri Honori? Niwe wabinteze, yewe nta wundi. Ikimbabaje rero ni uko ibyatsi ndimo kwisiga kugira ngo binkize mbona ntacyo biri kumarira shakante. Shahu, wabanje ukajya ku kigo nderabuzima bakagusuzuma rwose ko ibimenyetso urimo kuvuga nko kubabara umutwe bigeze n'aho rwose urimo kumva umuriro, ikizibakanwa, wasanga ari malariya rwose Honori, njye ntabwo ndi kukubeshya. Sha, ntacyo nakubwira, wowe uracyari umwana. Mbaye umwana nese? Ahubwo se Karemera arabizi? Sha, ntabyo azi kuko sindabimubwira. Ubuse we amaherezo araba ayahe? Urabigenza ute se? Urihutishwa n'ikira niko mwana Cedric. None se aho kunyogosha ko ukomeza kuryongora, urumva utagomba kunyogosha ngo urangize Patiri? Ariko rero ntarimo kumbwira wana. Nkubwira iki se kandi? Amakuru ndimo kumva niyo. Wumva aya makuru? Ewana sha, mbyumvana abanyeshuri kabisa, maze kubyumvana babiri baba baje kwigoshesha hano. Ibiki ariko? Nibyo koko ngo ku ishuri barakwirukanye? Cecekere cecekere shaho, ibyambayeho ni agahomamunwa pe. Nibyo se koko? Sha, cya cyarimu kazi kigomba kuba gitera umwaku pe. Bimpe neza. Uzi ko ubugeni atangiye kugitirita nacyo kigahita kindega ku buyobozi bw'ishuri. Rahira rero. Bahise bananyirukana mwana. Cya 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 cya. Ubu nicaye mu rugo da. Ye? Mama nawe rero ubu yahise abizana kandi. Gute se? Abamereye nabi byahatari mwana, gusa nanjye ndamwihorera tu. Cya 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 cya, ko bitoroshye wana. Allo? Allo, bite my sweetie? Honey? Yampaye inka sha, burya ufite inkumi kwita sweetie wana. Ijya hirya y'inderanja wana. Chérie, reka nitarure tuvugane neza. Uwo ninde se muri kuvugana mwana? Ni umujama ariko ndamwitarure ubu twakwivuganira. Okay, niko se sha? Karame chou. Sha, kuva mu gitondo rero nagize akazi kenshi, ndahuga cyane, sinigeze nkubaza uko byagenze. Ibiki se kandi? Wageze mu rugo mama wawe ntiyagira icyo akubaza se? Ntacyo yagutwaye kubera ko utaharaye? Reka da, ntiyigeze anarabukwa. Nibyo? Ntiyigeze amenya ko waraye hanze? Wapi rwose. Yeee, wabikoze ute se sha? Nyine nahageze bakiryamye, nanjye mpita nina mu cyumba ndaryama, ntiyarabutswe rwose. Yego sha, nuko rwose. Ahubwo se we? Ndakumva. Ko byaraye bigenze neza, nta nubwo bakuvumbuye, uyu mugoroba ntiwakwigarukira hano ukongera ukarara, eh? Yambaye inka. Ibi ni ibikira niko murebwayi. Karame. Ibi wakoze ni ibiki? Nakoze ibiki se Rurema? Aya si amata nasize neza aha ngaha amaze gukamara? Iyi niyo. None se kuki utayatetse, eh? Uragira ngo aya mata yangirike koko? Yewe, ni ukumbabarira, nabanje guhingaho gato. Ndebera ni ukuri, eh? Uko nasize nyateretse niko akimeze rwose, ntiyigeze atekwa. Ubwo uko wagira ngo apfuye nticyaba ari igihombo tugize. Ndabizi, ndaje nyateke. None se ugiye mu biki byatumye utayateka nyamara kuyakama koko, eh? Ibyo ni ibintu ngomba kukubwira koko madamu? Erega nabanje kuba hari ibyo ndimo kwigisha Petero. Ngo iki? Ngo wigisha Petero? Usigaye uri mwarimu se? Petero wamwigishaga ibiki? Namwigishaga uko agomba kujya yuhagira ruriya ruhinja. Kuhagira uruhinja? Hee, erega igihe cyose si ngombwa ko mba mpari, agomba kwiga nyine byose rero byo kwita kuri ruriya ruhinja. Sha, ni ukuri kw'Imana rwose, uriya mwana w'umukobwa yaraduhemukiye, araduhemukira ariko. Nta kundi nyine. Ubu gahunda zose rwose zasubiye inyuma kubera we. Iyo agenda rwose wenda akajyana n'umwana we. Oya Rureme, aho kugira ngo agende n'umwuzukuru wacu niba yarijugunye hariya mu mugezi, oya, twakwihangana ahubwo rukaturushya ariko turufite ari ruzima. Uwo si umuntu ukomangara? Tete! Tete! Petero! Erega ni njye. Ngo nde? Ni njye Mutesi ukomanga. Karabaye. Mute! Karame. Ayi. Ayi. Ntibishoboka. Ntabwo yaba ari Mutesi. Simbizi nanjye. Uramenye utajya gukingura murebwayi. Ntujya gukingura rwose, turatewe n'ukuri kw'Imana. Aya niyo masaha yaburiyeho rwose. Niyo nyine amasaha yo niyo. Ubu ntabwo rero ni umuzimu buje kudutera, birarangiye. Ayi batatu we. Ashobora kuba ari we koko. Niko ubu turabukizwa n'iki Rureme? Mbwira nawe. Umuzimu turabukizwa. Umuzimu ni njye ni ukuri. Ubu murebwayi habe udakingura wa mugore rwose. Niba wamenye icyo kintu icyo ari cyo rwose wa mugore habe ntujya gukingura. Mutesi barashyira bamukingurire, baramwakira bata nyuma y'igihe amaze yarabuze. Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha.